Nese mbakuremo umutima mbabwire ngo mukundane cyane se? Oya, ubwo se ko ndi kubona unambaye n'ingofero nziza? Ingofero ni nziza, ariko Iyi ngofero ntabwo yakubera akaba, have se igera akayigera rero. Turebe iyo telefone, ndi kubona iyi telefone. Byari None birimo se oya, ako se tuzi. Ugiza wigiza agashinzi kuri boyfriend wanjye, sibyo? Twumvikane, ibyo byibagirwe. Nese nganyumvira ngo mwishinzaho, nese ubundi w'abahungu b'i Kigali urabayobewe? Njyewe mbonye ari ibogare ntabwo namuhereza, nawe urambwira ngo chéri wawe. Chéri wawe se waramubyaye? Sha, ibyo ntabwo wabinzana. Ingwate y'iki gihe? Egera hino. N'uyu nguyu, ngwino hano, ngwino hano. Umukurikirana ni uyu nyine, ni uyu nyine, ni uyu, ni we. Ese ubundi siko nabaguhaye? Ni uyu, ni uyu, ni uyu. Mukubita, mukubita, mukubita. None ko ndi kukubwira ngo ngwino hano, nkaba ndi kubona batari kuza banyegera, ubu nibo. None se agomba kudusanga? Adusanga aha ngaha, natwe tumutege agatego kugira ngo n'ikindi gihe. Kandi urabona hano hantu harihishe, niho biri bubere, ntaza kuzana imikino. Noneho nawe yibeshye, noneho ducike. Ukuntu ibiceri bivuna. Ah, Yiva, bimeze bite muhungu? Ni fresh, ni fresh. Uri hese? Sha, wallahi umusaza, nta mafaranga mfite kabisa, uranyihanganira kweri, turebe ukuntu naza gukubita nk'undi munsi. Ako se buri gihe wowe uzi ko ngiye kukwishyuza? Ntabwo ngiye kukwishyuza. Ntabwo ushaka mana riduru, nagira ngo dupange ni iy'akazi, mba ngira ngo ndebe ko wanaherera kuri ayo mafaranga, byibuze unanyishyura kugira ngo ibintu bigende neza. Si wayaheraho se ku kiraro? Sawa. Umurezi yeme. Natwe tujye tutuhura, wowe ntugire ikibazo. Ntaribi mvandimwe, deal agiye kuma ni deal nyabakira, deal iri butume ngabanya ideni rye rigashiramo. Ah. Ibintu biragoye. Se mami katinze bite? Ari kunyereza kandi azi ko dufite gahunda nyinshi. Mwana, saa 8. Mami, mami, watebutse tukagenda, siko amasaha yagiye. Waiva bimeze bite se wakina? Wumva se ni neza wakina ahubwo Ubyifashe bite se? Buriya nawe rero uba uri kunyangiriza, reba ukuntu wanindije. None se ko weza Ko mbona se noneho uri ku myaka wakina, amafaranga uri kuyakura we? Ahehe se? Eh? Ahehe ko ari kwa kuntu umuntu abavuga ati Ukuntu ufite amatushi none usigaye ufite igitelefone cyiza nk'icyo, wambaye neza nk'umusirimu. Chéri we nako bashuti be bamuhaye telefone, nkabona barayiteretse, nkabamfasha iyi. Bigeze rero twishyura. Ese amafaranga ndayafite wangu? Hari umwe ngo tujye kujya mu kadiru tugabanye iryo deni, ahubwo iyo diru ndabura. Deal nagira ngo murabure, nagira ngo umenye ukuntu aho gahunda yanjye igeze. Njye unyishyura waranindije. Reba ukwezi kwa mbere kwashije, kwa kabiri na bishitsi byawe wanyemereye nabyo nabonye byaranciye amazi. Ese baguciye amazi Reka maze gute? nkubwire. Ngo niwe utazi Ibyo bintu gutereta. bye ntabwo nabyemera, mbabariye. Nese mbakuremo umutima mbabwire ngo mukundane cyane se? Oya, ubwo se ko ndi kubona unambaye n'ingofero nziza? Ingofero ni nziza ariko Iyi ngofero ntabwo yakubera akaba have se igera akayigera rero. Turebe iyo telefone, ndi kubona iyi telefone. Byari None birimo se oya, ako se tuzi. Ese ko twumvikanye ko none warunzanye mu Itonde. kazi? Itonde, itonde, itonde. Sha mami, watinze. Wapi. Watinze. Ntabwo natinze se, simbangutse. Ese wakoraga iki amasaha 3? Ngo amasaha 3? Meri yari yakaniye ngo banze woze ibyombo, ngo banze ukorope, nawe urabizi. Ah, wisiga gutu make up? Oya se, oya, nta make-up mfite, ahubwo wowe waziteye washinze. Kankubwire rero, sibyo? Hari ibintu ejo bundi wakoze wishingiza wishinga ugiza wigiza agashinzi kuri boyfriend wanjye, sibyo? Twumvikane, ibyo byibagirwe. Oya. Byari birimo se? Ese aka ni akazi? Oya, wowe. None Tuza. aka ni akazi. Tuza, wigira ikibazo. Simuswera mu Fata iyi magambo yose telefone. yibaraguje ko nta gitekerezo Ese ibintu cyo byose- kwishyura yigeze avuga. Ubitse iyo telefone gatoya, Asa- ndi kubona yaguze agatelefone keza. Uri uri gutunga telefone. Nugure se n'iyanjye. Hano harimo iki se? Ntacyo. Reka ndebe ariko. Nyine nta kintu kirimo Genda gahoro, mwana. genda gahoro. Nta kintu kirimo Genda mwana. gahoro. Nta kintu kirimo. Genda gahoro. Nta kintu kirimo. Ikurireho. Nta kintu kirimo. Nta kintu kirimo mwana. Nta kintu kiriho. Atangiye Nta kintu kirimo mwana. Mfasha Nta gwe, kintu mfasha kirimo. gwe. Atangiye Mbese n'ibindi aka ni Uragigera aka hano wa muginga, uragigera, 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 uragigera wowe. Ariko Ndekura, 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 ndekura. Atangiye kubwira. Uragigera, uragigera wa muginga. Mbese aka ni akazi. Aka ni akazi kweli. Kuramo inkweto, kuramo inkweto. Ese aka ni akazi haka? Ahangaha. Birimo. Wowe, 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 ni gute wambaye None inkweto? se waretse mwana? Itonde bundi. Bundi hano harimo ibiki? Nta kintu kirimo, nta kintu mfite. Nta kintu kirimo. Ntacyo. Ibi ni ibyacu. Nta bashiki banjye bari bambwiye ngo ndi bufatemo akamoto nawe. Bashiki bawe. Ibi ni ibyangombwa byanjye. Oya. Ese n'ibyangombwa by'umuntu murabijyana? Iyo byangombwa muginga. Cya bugufi, kuramo umupira. Ni gute unyambarana umupira mwiza? Ehe. Urambara. Umukuramo ibyo bikweto sha. Mukuramo izo nkweto. Mukuramo izo nkweto. Ndabishyura. Gira vuba vuba. Kuramo. Kuramo, urambara umupira mwiza nk'uyu nguyu. Ndabishyura mwana. Sha, uranahenze kabisa. Ndabishyura. Nese ubu ngubu. Uriyambaje. Oya. Oya. Wigize rasta. Wapi? Umaze kuba rasta. Umaze kubyimba. Oya, oya, ariko hafi. Nese nganyumvira ngo mwishinzaho, nese ubundi w'abahungu b'i Kigali urabayobewe? Njyewe mbonye ari ibogari ntabwo namuhereza, nawe urambwira ngo chéri wawe, chéri wawe se waramubyaye? Sha, ibyo ntabwo wabinzanaho. Umva, ukuze nonaha none ngo urashaka kuntwarira chéri? Ibyo ntabwo mbishaka, please, sibyo? Sawa nyine, nkuze nonaha se nganyumvira. Ese ubundi urabona ari njye nawe, ubundi umuntu ugaragara nk'aho ari mukuru arenda? Kireka, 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 kireka. Bashiki bawe bariho wakigingayo? Bashiki bawe barihe? Barihe, barihe wa muginga? Oya, bahamagara ijya vuba, hamagara se. Muhereze telefone, hamagara kino kigoyi. Ubwo wari uzi ko Uranyinisha wowe. tugejeje. Uranyinisha. Hamagara se, hamagara ibyo uhamagara. Ntabwo ushaka ntabyo kubivugishiriza, bahamagare. Ntabwo ushaka ko ngushiramo ideni wa muginga. Gira vuba, bahamagare, gira vuba, hamagara. Niko. Ubwo wowe wari uzi ngo uraduhesheje nyine, ngo urebe ibiceri by'abarezi. Heza, hamagara ijya vuba vuba. Utazongera, umva, udashinga kuri chéri wanjye, sibyo? Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ako se ubundi urinda wambwira ngo mushingaho? Ibyawe na chéri wawe birandeba. Nakubwiye ngo ndakwiyamye. Ntabwo ibyo bindeba. Na cya kigo kirahamagaye gisaza. Allo? Aro. Bo, bite bro? Amakuru se? Mwaje hano ku muhanda se abereka? Ngiye mwisange cyane, wowe uri bunsange, ari njye nari ndishaka undi. Ese ma ibintu ndi kukubwira ntabwo uri kubyumva? Man tebuka mva. Zana hano. Cano. Zana hano ziriya nkweto zacu. Zana izo nkweto. Tazisiga sha, iyo ngiyi niyo boro ya mbere na mbere tugomba guhera. Tujyane. Tugende ngaho nimba byarangiye. Oya, buretse ho gatoya ni braza duhamagaye iminota basi ibiri. Aduhamagariye iki se none? Simbizi ntabwo nzi ikibazo. Nta kintu usakubwiye? Nta kintu nambwiye gusa ngende ndamubwiye ati nadusange ku irembo ryahe ryo mu rugo. Nganyumvire bitinze abantu nabyo nibibora. Ndakubwiye shano kanshinge umbwira ntuzongere kumara kuri sheri wawe. Mwebwe abazimu bashiki rero ngaba we mukubita rero ngaba rero bashiki banjye bose mubajyane mubarongore mubatera amata noneho yibye Nyagasani. Ariko ndumiwe noneho dore bafite na nyaki. Wakoze iki mubajyane nabangaba abahe twakoze iki ngo batujyane iki kuno gahunda noneho imeze uyu mugi mubanze mutega amatwi mwumve kino gisaza cyanyu kiturimo amafaranga menshi ku buryo iryo deni kugira ngo ritwishyure nuko yatubwiye yuko muhari tugomba kubajyana nk'ingwate. N'uyu nguyu ngwino hano umukurikirana n'uyu ese ubu siko nabaguhaye n'uyu none ko ndi kukubwira ngo ngwino hano nkandi kubona batari kuza banyegera ubu nibo ese ubu siko nabaguhaye n'uyu ko naguhaye abakobwa mobera mpaka banyice mobera cyangwa ko naguhaye abakobwa wandetse nk'igenda nushaka ugende sha namubonye ushaka kwigirira uraza cyangwa uraza Haka umva bene se ko muri bajyanye bose waretse nkaguhereza n'urusigaye mu rugo ukangura utundi dufaranga.